Abaginga nagutumye wababonye? Afande, birara kubibona twabibonye. Wababonye? Good. Jesus is Lord. Bariho barakora ibiki? Mumereze bwiyo. Ashaka ya noye wamanza watayi widi se wakintu uzi ibi ni amavuta kubikora. Why are you running? Why are you running? Umva ko uri mu kazi tu. Yeah! Idaji. Imukazi. Idaji. Zanapigana ibiri rero wakintu. Oh, manipulate. Come you pretended as if you love her. Ako twa dusirikare wa mugani wawe tugeze natumena n'uko ndi kumva nuzuye. Mva iki kintu wakintu ariko kiri mu kazi njye ndi kumva nanjye no gushyuhirana umubiri wose wakintu. Uyu mureti turawushaka kino gitondo wakintu. Ariko twa dusirikare ducunga mani tutanazi. Nabaye kabisa ndi kumva igihe kimbanye cyose ni ijoro ry'Imana wakintu. Ambwa. Ituze. Gikunda gitondo dukore. Wakintu hasigaye wikina cyane. Ubu abasirikare wabamenyeye. Ntabwo uzi ibyo bankoreye ubushize. Uza ukuntu bavuna kandi uzabibona. Turashize none. Ntabwo uzabibona ba kuyumva uwo murete ukuntu umeze. 世上只有。 Uzi ko nakurasa mu mutwe. Afande, mizajya Imana ni ukutubabarira. Njyewe noneho uyu nguyu yari kuvuga ajyana ababyimbana akabakubita. Njye afite imyaka 23 afande. Wakabaye uri ku ishuri. Afande, nawe nahise wakegura kubona icupa. Uyu nguyu niwe unyashaka. Icupa riri kurutira amashuri. Afande, iri cupa riba riri mu kazi wa. Afande, mwambabarira. Carare. Chazo mutamenera inzoga afande. Urosha umwana wakabaye ari ku ishuri ukamuzana mu biyobyabwenge. Yaratunaniye afande. Ishuri yabananiye. Abandi bari ku mashuri bakurusha iki? Ntacyo ariko afande ni ukutubara tukazasubira ku ishuri. Za mwana yakabaye ari ku ishuri. Yakabaye ari ku ishuri ariko ntawatuma kuri izi nzoga ngo uzasubire afande. Are you sure, Emmanuel? Imyaka 18. Imyaka 18. Ndi kumva ukomeza ubwanwa ukiri umwana cyangwa urambeshya. Afande ari kukubeshya uyu nguyu afite imyaka 30 hafi 30 afande warahata kukubeshya akujya mu nkubiti. Wavutse 2003. Gerageza umbwire imyaka ine. 19. Imyaka ingahe se Pirate? 19 afande. Genda hari. Your account is too low for this call. Dial *904 *airtime amount hash to buy airtime directly from your bank. Thank you. Afande, ndetse nicyo cyanyohereje. Afande, icupa cyanjye ni muri mena. Afande, icupa cyanjye ni muri mena. Yes sir. Ereza telefone muhamagara afande. Sindi? Yes sir. Afande mwatubabarira. Usiku ya leo ninapiga kiboko wewe. Afande mwatubabarira muganga wa muganga. Iki gifite n'akazi. Iki gifite n'akazi. Afande njye nakuvuna imbaga. Nakuvuna imbaga. Urumva? Yes, afande. Abaginga nagutumye wababonye? Afande birara kubibona twabibonye. Wababonye. Good. Jesus is Lord. Bariho barakora ibiki? Afande barimo baranywa amayoga, baranywa amatabi, mbese urebye ntabwo bavanywe n'Abanyarwanda. Menya hari ikindi gihugu barimo. Bariho baranywa ibitabi n'ibiyoga. Ndabona bitwaye nk'abantu mbese babuze ubwonko, babuze ubwibutsa. Bagumane ndaje. Nibaguce. Bagumane. Sawa niba ugiye kuza ntende kugira mbizane ariko bagumane ntarebe. Twari turi hano hepfo kuri ka kabuga hano hepfo hamwe bakunze gukina umupira. Unasikia? Oh my God. Yes, ndaje. Yeah. Sawa, ndaje. Abakaritasi murajya mu biyobyabwenge uyu munsi ndabarasa. Bari. Umunsi maze mbashaka bajya. Nimwebwe mwananiranye. Nimwebwe mwananiranye. Umunsi umwe nzabarasa. Wowe ufite imyaka ingahe? Imyaka 23. Wowe ufite ingahe? 19 afande. Woshye undi ninde? Mbese uyu nguyu afite imyaka 30. Afande mufite ibyangombwa. Afande mbaraga muntu yanyu. Njyewe ibyangombwa byanjye nagiye kunyambita muri wese. Wowe ibyawe bijya he? Afande njye ntabwo mbifite hano. Afande we mumbabarire. Ikiranga umugabo urakizi? Afande uyu nguyu yarabifite. Njye ngiye kubababarira. Muzanzanire abandi bagenzi banyu. Murumva? Ntimwiga. Afande njyewe nguyu niwo mvanye. Afande. Yes. Civile byari bifite n'akamenyero byari bishaka no kudukubita. Nyumva mbabwire. Ngiye kubababarira. Muranyumva? Ese afande. Ngiye kubababarira. Mugende mushake bagenzi banyu. Ese afande. Baze tuzaganire. Ntabwo ibikorwa mukora ari byiza. Murumva? Ese afande. Munasikia? Yes sir. Wajinga? Yes sir. Afande. Acha nipige civilian kabisa. Acha kuwapiga. Waache. Samahani afande. Samahani anipigie civilian. Hawa ni wandugu zetu, ni watoto yetu. Waache. Alafu kenye tunataka uwarete watu wengine, watoto wengine tuwafundishe. Tubigishe n'imyuga. Muve mu buyoga n'ubuyoga. Acha kidogo nipige civilian. Wache. Ni nka bangahe muzambonera? Uyu nguyu yararanaga n'ibisambo akananywa urumogi n'indaya. Njye bababarire, mubabarire none uri urambisha. Nakubwiza ukuri nimubazi njye ntabandi. Muzabanzanira ryari? Abandi bantu nkamwe babaswe n'ibiyobyabwenge. Ejo hazaza hanyu ni hehe? Afande uyu nguyu yarabazi. Uyu nguyu yarabazi. Nawe urabaza. Aho nimugende. Nimugende se. Cyava.